Hanyuma ako kavuyo kameza gacyo karimo gutuma divorce iteye ubwoba. Biteye ubwoba mu muryango. Kuberako kandi bifite imbaraga nyinshi zibiri inyuma. Ndashimira Imana ko ngihagaze hano kimasha kubivugaho. Ahandi kirazira no kubivuga. Kandi na nyene iyo bivuze ubwo witeguye no kubizira. Ariko ngewe nzarinda mpfa njemera ko umugabo akwiye kubana n'umugore. Nujya muri garderobe kwambara. Uzajya uvuga ngo izina ryawe kiubawe mu myenda nambaye. Kubera ko imyenda yo kwa Petero wayikiraho gakira indwara. Niba hari imyenda ikiza hariho niyica. Ibyo mvuze ndabizi neza. Niba hari imyenda ikiza hariho niyica. Mu muryango wawe uyu umenya ko ukwiye gukora ku buryo. Niba Imana yarakugize umugabo mu rugo cyangwa se umugore mu rugo, mu muryango wawe izina ry'Imana rikwiye kubahwa, ubwami bw'Imana bukaba buhari. Hari inzu winjiramo ukibaza inzu ko ari y'abarokore batanywa inzoga n'itabi kandi ukumva nta mana ihari. Ndabizi ko umuryango umeze nabi. Ubwami bw'Imana buriho buragenda bwimuka mu muryango hinjira ubundi bwami. Uko Imana yifuza mu muryango yagira ngo habanze Imana, hakurikireho umugabo, hakurikireho umugore, hakurikireho abana n'abandi. Ariko isi uyu munsi irimo gutuma habanza umugore, hagakurikiraho umwana, hagakurikiraho imbwa n'ipusi, umugabo akaza nyuma. Indirimbo nyinshi ziririmbwa inyinshi zigisha ubusambanyi. Turazireba tukazirebana n'abana bacu. Hanyuma nitubabuza kubireba, nitubabuza kureba dessin anime iri satanike, hari indi twabakoreye. Twabateguriye ibindi bakwakira bizima bituma batajya muri ibyo. Tubaha umwanya ungana gute? Gusenga ni uburyo Imana yashyizeho kugira ngo tuyibwire uko twiyumva cyangwa se uko tubyumva, hanyuma ikadusubiza ikurikije ubushake bwayo. Reka nsubiremo. Gusenga ni uburyo Imana yashyizeho kugira ngo tuyibwire uko twiyumva n'uko tubyumva, hanyuma ikadusubiza ikurikije ubushake bwayo. Niba hari ikintu abarokore banga ubushake bw'Imana, ngo kubera iki? Hari abantu bagejeje Imana mu rukiko bahorana kuki. Mva nkubwire rero inkuru ikomeye. Shimwe cyane. Haleluya. Nishimiye kubana namwe muri aya materaniro. Ni byiza kureba ab'Imana bateranye kandi bakundanye. Ndashimira abayobozi b'itorero bahisemo ko naza gusangira namwe ijambo ry'Imana. Muntize amashyi tuyabaye. Twumvise amagambo meza cyane twigishijwe n'umushumba, nawe uri mu mukomere amashyi. Ndashaka gukomereza aho yaragejeje. Dusome Matayo ibice bitandatu, umurongo w'icyenda kuri B, cyangwa se kadusome duhere ku murongo w'icyenda. Matayo ibice bitandatu umurongo w'icyenda haravuga ngo, nuko musenge mucya muti: Data wo mu ijuru, Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba mu ijuru, duhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi, uduharire imyenda yacu nk'uko natwe twahariye abarimo imyenda yacu, ntuduhane mu bitwosha ahubwo udukize umubi, kuko ubwami n'ubushobozi n'icyubahiro ari ibyawe none n'iteka ryose. Amen. Haleluya. Iri sengesho ndabizi ko
twese turikunda hanyuma ntabwo ndi burivugemo amagambo menshi ndashakamo amagambo nkane gusa ingenzi kuko ni rigari mwagize neza ko mwaje gusenga Imana ibahe umugisha kuba waje wagize neza gusenga bikwiye kuba nyine ubuzima tubaho bwa buri munsi nta kintu ciza nyene nko kujya imbere y'Imana ugiye gusenga hanyuma tugiye kureba uyu munsi uburyo bwiza bwo gusenga arike dukora ibintu ariko mu buryo butari bwiza tugiye kurebera hamwe uburyo bwiza bwo gusenga icyambere gusenga abantu benshi bamwe basenga mirongo ine abandi ijana na mirongo abandi cumi n'ingahe abandi mutekereza ko ari bwo buryo bwiza bwo gusenga umushumba yatubwiye ngo ntitukavuga amagambo tuyasubiramo nk'uko abafarisayo babigenza ibyo Yesu yavuze ko bitari byo byiza abandi bazi ko gusenga neza ari ugutanga amaturo menshi ni ukuri turayakeneye nabyo kubikora ni byiza ariko ntekereza ko atari bwo buryo bwiza bwo gusenga nanone abandi bazi ko gusenga ari ukukora afishe ukajya kuri radiyo ukavuga ko uri muri mirongo ine utajya inyama wana bwa buryo bwose dukoresha nabyo nibaza ko ntaco bitwaye cyangwa biragitwaye simbizi ariko si bwo buryo bwiza bwo gusenga hanyuma Yesu yarasengaga abigishwa bareba uburyo asenga baramubwira ngo twigishe gusenga gusenga birigwa yego nubwo tudasenga amasengesho yanditse nka ba bagenzi bacu cyangwa se ngo tube dusenga ibintu bimwe ku isi yose ariko gusenga birigwa hanyuma mu buryo bworoheje Yesu yaravuze ngo nimusenga mujye muvuga ngo data wa twese izina ryawe ubwami bwawe ibyo ushaka nibyo ndi bushingireho inyigisho yanjye mu mwanya turi bumarana abantu Imana ishaka ko bayisenga n'abantu bamenye data uwo ari we kuva mu itangiriro kugeza Yesu aje Yesu niwe yaje guhishura data ni ukuvuga ngo umuntu usenga akwiye kuba yaravutse none akabazo k'amatsiko sindi bukabaza umushumba wanyu mukuru ariko numva ashaka kukabaza umuntu ku giti cye ese abantu bose bari muri rusengero bose baravutse bose bamenye data umushumba hari ntiwadusinyira akatubwira ati ndabihamye abantu bose bari hano bose baravutse none ni gute umaze iminsi hano utaravuka indirimbo zose zanyuze aha ibisirimba byose byasirimbwe ibintu byose byanyuze hano kwari ukugira ngo tugufashe uvuke habuze iki ngo upfuke niba usenga utaraba umwana utekereza ko bizagarukirayo yaravuze ngo nimusenga mujye musenga data abamama bari hano hari ikintu turi bwemeranywe kandi nzi ko bazi neza ufasha abana ijana ukabashyira hamwe umwana bombi bakarira umumama ashobora gutandukanya ijwi ry'umwana we mu bana ijana aba mama yego aha abana banjye iyo bampamagaye ngo papa numva ndabimenya nyine ko hari isano ariko ba bana bo ku muhanda bose bampamagaye papa nyine mbanza kwikanga kubera ko nta sano ry'amaraso dufitanye ushobora kubagirira neza ariko nta sano ry'amaraso dufitanye wowe waje gusenga hano byibuze waravutse muri rusengero rero harimo imigwi nk'ine
harimo bamwe bavutse baba bana b'Imana bemeranywa n'imitima yabo ko ari abana. Bibiliya iravuga ngo bamwemeye bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bubahindura kuba abana b'Imana, basangiye amaraso na Kristo Yesu, binjiye mu ishanga ryera abantu Imana yaronse, ni abami n'abatambyi mu bwami bw'Imana. Abo bantu Imana ibarinda nk'imboni y'ijisho, yabaciye mu biganza nk'imanza. Hari abantu bari hano bemeranywa n'imitima yabo ko bavutse, abo ni bakwiye gusenga Data. Umugwa wa kabiri n'abantu bari hano bavutse ariko baragwingira. Nyene mushake bo ari bwo bwa nyuma muntu miye, ariko ntabwo nasiga nabivuze. Ari abantu bari hano bagwingiye. Iyo bavuze gukura, umuntu akura muri ubu buryo: ukuza ubwenge, ugakura mu mbaraga, ugakura no mu bunini. Mu ndebera umwana bakoreye ibintu byose, ariko akaba afite imyaka 30 atekereza nk'umwana w'imyaka 2. Ashobora kuba yakujije umubiri ariko ubwenge bwe butarakuze. Hari abandi bantu bakuze bakuza umubiri, ariko umubiri akaba adashobora guterura n'akantu kangana gacyo, kubera ko yakujije umubiri ariko imbaraga ntazo. Nanone mu ndebere umwana upima santimetero 40, ngira ngo umuntu mugufi ku isi yapima santimetero nka 70 aheruka kwitaba Imana. Mu ndebere umuntu ufite santimetero 70 afite ubwenge bw'ubuhanga cyane, ariko umubiri utarakuze, ntiyaba afite ikibazo. Hanjye wowe wakuze mu bihe bice. Bamwe baravutse, abandi baravuka ntibakura. Bibiliya iravuga ngo mwifuze amata y'umwuka adafunguye, kugira ngo abakuze abageze ku kigero cy'igihagararo cya Kristo Yesu. Tuzamenya ryari ko wakuze? Umunsi wahuye n'ikigeragezo, nibwo tuzamenya niba warakuze cyangwa utarakujije imbaraga. Bibiliya iravuga ngo uwo mwana arakura, agwiza imbaraga z'umutima, aba mu butayu kugeza umunsi yerekeweho Abisirayeli. Dufite abantu batakuze. Yagiye gusura fiance muri ghetto ntahava. Iyo yabonye amafaranga, ubwo nyine Imana imuheruka ubwo. Iyo bamuvuze ntakomera, kubera ko nyine ntiyakuze. Aba gatatu ni abantu batavutse. Bamwe baravutse, abandi baravuka ntibakura, abandi banze kuvuka. Imana yigeze igirana ikibazo n'Abisirayeli, iravuga ngo umuntu ngo yagize yashatse gutera uruzabibu, ngo ashaka umurima wera cyane, arawuhinga awurimburamo amabuye n'ugwiri n'ibintu byose, ngo ashaka umuzabibu w'ubwoko bwiza, araza awuteramo. Bibiliya iravuga ngo aratekereza, aricara aratekereza, aravuga ngo aha hantu hashobora kuzaba izuba, yubaka umutaka kugira ngo uzabe rutazishwa n'izuba. Anatekereza ko ruzagira inyota, acuka urugwino ashyiramo amazi kugira ngo uruzabibu ruzabone amazi. Atekereza ko hazaza ibyonyi, ashyiraho uruzitiro kugira ngo rugire umutekano. Hanyuma atekereza ko ruzakenera keya ya buri munsi, ashyiraho umukozi ngo umwaka urangiye aho kugira ngo gwere imbuto gwera. Arangije aravuga ngo niki nagomba gukora ntakoze? Ni gute umaze imyaka usengera hano ariko ukaba waranze kuvuka, ukaba ubizi ko utari umwana w'Imana? Kandi inshuro aho mperuka hano narababwiye ngo umutima ntujya ruswa. Umutima ntujya ruswa, urabizi neza kutaravuka. Niba ibintu bibera hano byose bitaragufashije ngo uvuke, dukora ikindi ki? Niba hari ahantu hanyuza abavugabutumwa benshi muri iki gihugu, ni muri urusengero. Niho hantu hanyuza abavugabutumwa b'abanyambaraga benshi, abanyamavuta benshi banyuze hano. Niba hari ahantu haririmbiwe indirimbo z'igitangaza, ni hano.
niba abantu havugiye ubuhanuzi buteye ubwoba muri iki gihugu ni hano niba abantu hasengewe amasengesho menshi ni hano dukora iki ngo uvuke niki ikindi kintu mwasigaje dukora iki ngo uvuke hanyuma bibira avuga ngo ubwo dakonje kandi ntubire murabona ibi bintu by'Imana hari ukuntu nyene umuntu abizamwo akajya bikinamwo akayumva ari ibintu bisanzwe akabazi ko ntacho bizamutwara bizakigutwara kuko iyo ukinira handi hantu hose byakoroha ariko gukinira ku maraso y'umwana w'intama Hano muri iki gihugu haba genocide yakorewe abatutsi mu 1994 niba hari itegeko rikomeye n'iry'umuntu ufobya genocide yakorewe abatutsi. Se wagira ngo ufobya amaraso y'umwana w'intama bizarangira bityo. Karame nubwo agakiza kaduhereye ubuntu kamusabye ikiguzi c'amaraso. Hari abantu babikinamo kabisa babikinamo dukore ikindi ngo uvuke hanyuma Imana izagufashe ube umwana umugo wa kane n'abantu bari mu rugo kwa data ariko bahabaye bintubo ntibashimishwe n'ibibera hano reka ntange urugero rw'umwana w'ikirara umwana w'ikirara yaragiye aragenda ajyana ibye mu busambanyi ubona undi mugwi ndagiraho mukanya ndashaka kuvuga murumuna we wagiye igihe se yakira umwana w'ikirara we yahise abwira se ngo maze imyaka hano nta n'agasekurume wampaye ngo ngasangire n'inshuti zanjye ahita aramubwira ngo ibiri mu rugo hano byose ni ibyawe ni guturekarama ko mwene wanyu yakiriwe akabagarutse mu bana mwari muzi ko abantu baba mu rugo kwa data binuba uzi ikintu bafana data nuko atasubije ibyo bifuza kugihe ariko kuba data tarabikora ntibimubuza kuba data icyo yagukoresha uko kubyara kirahagije ibindi ni inyongera ni impamba yo mu nzira ntabwo dukwiye gupfa nawe ibyo atarakora azabikora anarenza ibyo wifuza ukwiye guha agaciro ko wavutse hari abantu babaye mu nzu y'Imana binu kuba warakwije 30 utarabona umugabo ntabwo bibuza Imana kuba Imana n'ukuri Imana iracana Imana ufite 30 umugabo utaraboneka kuvuga ikodesha ntabwo bakodesheje bageze mwe abafite amazu yabo ntabwo bageze mu ijuru nawe uzubaka ntacho bitwaye nibyo ntibiguteranye na data kuba abandi barabyaye ukaba utarabona umwana ntabwo bihindura urukundo rw'Imana uzabyara kandi utanabyaye bashaduraka narabakunze baravuze ngo yadukiza itanadukiza nta mpamvu yo gusenga ibigirwamana kuba waratinze kubyara ntibigushore mu ngeso mbi ntibitume witwara nabi ntibitume ubaho wararakariye Imana hari abantu bari mu nzu y'Imana baravutse yego n'abana mu rugo ariko data ntibavuga rumwe ndashimira Imana ko yahisemo kwihisha kuko iza ikaba nk'ahantu tuyiga dushobora kuyigeraho tukayibona mbega ibibazo ubanza harabaye bari kuyikubita kudeta hari abantu bagejeje Imana mu rukiko bahorana kuki mva nkubwire rero inkuru ikomeye ntabwo imigambi y'Imana yose yakwigwa mu mutwe wawe nta nubwo Imana izigereza ko kwisobanuraho wariye n'Imana utanariye n'Imana ukize n'Imana unakenye n'Imana ugezweho n'Imana unashaje nabwo izakomeza kuba Imana kandi nuva hano yigaya uzasanga iremera bavuga higiri iremera n'inyarugenge bavuga ngo uruwera kwirakarira kwawe nta kintu bihinduraho turaza kubigeraho mukanya iracitwa Imana kandi ingaruka mbizi zakubahura zize
kubera ko wihaye kwirakarira uzahora urwaye umutwe uzahora wumva hano haremereye hameze nk'ayikora ibiro 50 urutigo umugongo ruzakujya uzagwara igifu ejo impyiko zizaza mbese iyo wihaye kutavuga rumwe n'Imana bigera igihe ugahura indwara zikakwataka ubwo nari nshatse kuvuga ko umubabaro wose utavurica ariko nanone ni nayo duhungiraho ikatugirira neza amen ngewe nagusinyira Imana ntizigereza kukwihanaho amaherezo uzasanga icyitwa Imana kandi uzasanga byose yarabikoranye urukundo bamwe n'abana abandi n'abantu bataravuka abandi n'abantu bafitanye ibibazo nayo hari n'abandi rero umugu wa nyuma n'abantu bahisemo kuba abana bibirara akaba adashaka kuva mu rusengero ariko abayeho ubuzima bwanduye nawe abizi neza kwa haba hatari mu rugo kwa data kuba umwana w'ikirara ni amahitamo umuntu akumva ibiri hano ntibikimunyura agahitamo kuba umwana utaba mu rugo reka nkoresha imvugo iri mu ikinyabufuru na agahitamo kuba umwana utaba mu rugo none se buriya huba uza ahantu b'ibintu bibamo bari droga ariko ntibagira amahoro iyo barangije iyo ibyo bita umunezero birangiye asubirana umubabaro wose uko wakabaye kuko kwa igihe yifuza kugaruka yaravuze ngo kwa data barajya bagasigaza ahantu bajya bagasigaza ni hano honyine ni mu rugo kwa data hanze y'urugo hari ibintu bibi gusa ndashimira Imana nakijwe mfite imyaka 10 ku myaka 13 bantangaho kimwe mu 10 mitanjya kubana n'abamisiyoneri n'ubu sindasubira mu rugo hanyuma nigeze guhura n'umuntu yakijijwe yarakoze ibyaha byinshi ndamubwira ngiye nta buhamya mfite bwo gusambana no kunywa inzoga ibyo bintu ntabwo nigeze mbibamo arambwira ngo uzajya ushima Imana ngo kuko twebwe twaraje ariko tugarukana inkovu nyinshi arambwira ngo iyo nibutse ubuzima nabayeho mu byaha umutima numva ubabaye reka mbaho urugero basi ruri biblike Petero murabizi ko yagize intege nk'ejo bundi akihakana Yesu Imana yaje kumubabarira arakizwa Imana iramwakira ariko mundebere Petero yaje hano kwigisha hanyuma Isaki gacomo kikava hariya ikamuca imbere ariho arigisha yahita yumva merewe ate njya muri Isirayeli bwa mbere ikintu cyambabaje nuko ahantu Yesu Petero yihakaniye Yesu kugeza uyu munsi yacamanitse Isaki aho hantu nta mugidu ukenewe ukibona Isaki uhita umenya icyahabereye urashaka gusiga trace urashaka ubuhamya watinze kubona umugabo urashaka kubanza kujya kwishingira abandi bagize amahirwe turabakira ariko wowe ntabwo uzi bizakurikiraho uragira ngo ubeho ubuzima nk'ubw'abandi babaho hanyuma bigende bite mu rugo kwa data barajya bagasigaza nta mpamvu yo kuhava amen Bibiliya yavuga ngo nidusenga tujye tuvuga ngo data wa twese navuze imigwi y'abantu bari muri uru rugo cyangwa se bari mu rusengero ariko dukwiye gusenga data twamenye muri ibi bintu byose ufatemo ko ukwiye kuba umwana w'Imana kandi ntibigarukire kukuvuka ahubwo hagakurikiraho gukura no kuba uw'Imana yishimiye ugakura mu bwenge ugakura mu mbaraga ugakura no mu bunini birambabaza kandi cyane iyo mbonye umuntu umara umwaka mu rusengero atarazana umuntu n'umwe kuri Yesu nta musaruro utanga mu bwami bw'Imana niba abantu bariho bararimbuka hijya y'urusengero
wokaba uri mu rusengero nta muntu n'umwe urazana kuri Kristo. Mu bwami bw'Imana ntekereza ko utazahembwa byinshi. Icya kabiri, Bibiliya yatubwiye ngo nidusenga tuvuge ngo Data, icya kabiri, izina ryawe ryubahwe. Nyuma yo kuvuka ukwiye kwiga kubahisha izina ry'Imana, ukabaho ubuzima bwubahisha izina ry'Imana. Ntabwo ukwiye kuba uri umukristo abantu bibazaho, oya, ukwiye kubahisha izina ry'Imana. Waravutse Imana ishimwe, ariko ubuzima ubayeho bwubahisha Data. Ntekereza ko nujya muri garderobe kwambara uzajya uvuga ngo izina ryawe ryubahwe mu myenda nambaye, kubera ko imyenda yo kwa Petero wayikiraho ugakira indwara. Niba hari imyenda ikiza, hariho n'iyica. Ibyo mvuze ndabizi neza. Niba hari imyenda ikiza, hariho n'iyica. Uzajya wambara mu buryo Data wa twese yubahwe. Nunaseka, useke mu buryo butuma Data wa twese yubahwe. Njyewe ndabizi ko ubuzima abakristo benshi babayeho ntibwubahisha izina ry'Imana. Ibyangombwa by'amadini byanditseho amazina meza cyane, ariko iyo winjiye mu buzima babaho abanyamatorero, izina ry'Imana ntiryubashwe. Abantu benshi bafite imitungo, bafite. Imana, umugani w'Abarundi, yabaheza, yabahaye imigisha. Ariko mu migisha yabo, izina ry'Imana ntiryubashwe. Imana yarakugaburiye, ntugihaha ku kiro, uhaha ku kwezi, ukakora stoke. Ariko stoke yawe, izina ry'Imana rirubashwe. Kuko niba ugura umufuka w'umuceri ukawujya wose ukawurangiza wenyine, ntabwo Imana yubashwe mu muceri wawe. Muracankunda? Niba wujuje imyenda garderobe, hano usengana n'umuntu uhorana umwenda umwe, ntabwo izina ry'Imana ryigeze ryubahwa mu myenda yawe. Kuba Imana yaraguhaye imodoka Imana ishimwe, ariko mu modoka yawe izina ry'Imana rirubashwe. Nidusenga tuvuge ngo Data wa twese, izina ryawe ryubahwe. Uzakore ku buryo Data atakureba ngo ababare, ahubwo izina rye ryubashwe ku bwawe. Ukavuga ati, uyu muntu ahari arampagarariye, izina ryanjye ryubashwe ku bwe. Izina rya Data wa twese ryubahwe. Hanyuma icya gatatu, yaravuze ngo ubwami bwawe. Hano nagira ngo mbabwire ikintu natekereje kuri iri jambo. Iyo bavuze ngo ubwami ni system, ntabwo ubwami ari umuntu. Ubwami ni system. Iyo bavuze ngo ubwami bwawe buze, uko tungana uku dukwiye kwinjira muri sisiteme y'ubwami bw'Imana, hanyuma tugakora ku buryo aho uri ubwami bw'Imana buhagera, cyangwa se uba umuntu uhetse ubwami bw'Imana. Nari mvuze ngo ubwami bw'Imana ni sisiteme. Mu muryango wawe ujye umenya ko ukwiye gukora ku buryo. Niba Imana yarakugize umugabo mu rugo cyangwa se umugore mu rugo, mu muryango wawe izina ry'Imana rikwiye kubahwa, ubwami bw'Imana bukaba buhari. Hari inzu winjiramo ukibaza iyi nzu ko ari iy'abarokore batanywa inzoga n'itabi, kandi ukumva nta Mana ihari. Hari n'inzu winjiramo ukumva ubwami bw'Imana burahari. Hari abigisha bamwe bakunda gukoresha imisozi irindwi, nemeranywa nabo. Imana yarikwiye, ubwami bw'Imana bukwiye kugera ku musozi w'umuryango. Maze igihe kitari gito mbana n'abantu mu buryo bw'inyigisho z'umuryango, ndabizi ko umuryango umeze nabi. Ubwami bw'Imana buriho buragenda bwimuka mu muryango, hinjira ubundi bwami. Uko Imana yifuza mu muryango,
yagira ngo habanze Imana hakurikireho umugabo hakurikireho umugore hakurikireho abana n'abandi ariko isi uyu munsi irimo gutuma habanza umugore hagakurikiraho umwana hagakurikiraho imbwa n'ipusi umugabo akaza nyuma hanyuma ako kavuyo kameza gacyo karimo gutuma divorce iteye ubwoba biteye ubwoba mu muryango kubera ko ubwami bw'Imana buri kwimuka niba Imana yaravuze ngo nimubyare mwororoke isi irimo kuvuga ngo hoya ntimukabyare hanyuma abatinganyi abagabo babiri babanye nico bisobanuye kandi bifite imbaraga nyinshi zibiri inyuma ndashimira Imana ko ngihagaze hano kimasha kubivugaho ahandi kirazira no kubivuga kandi na nyene iyo bivuze ubwo biteguye no kubizira ariko ngewe nzarinda mpfa njemera ko umugabo akwiye kubana n'umugore nta bagabo babiri bakwiye kubana ubwami bw'Imana bukwiye kuza mu muryango ubundi reka mbabwize ukuri Imana yabwiye Aburahamu irababwira ngo yamuhaye umuryango kugira ngo azigishe urubyaro rwe kubaha Imana iyo mu muryango byari kuba byubatse neza Imana yubashwe mu muryango itorero ntabwo ryari ngombwa itorero ryaje gukosora ibyapfiriye mu muryango none Imana niba irimo kwimuka mu muryango gutandukana kw'ingo kukaba kumeze nabi amaherezo muza amatorero mu bihugu bimerewe gutyo uko bimeze bemerera umugabo kwahukana gatatu akagaruka bakamushingira icyakora iyo umaze kurongora nka batanu baravuga ati wananiranye ariko nka batatu barakwihanganira bemera ko umuhungu n'umukobwa babana nk'umugabo n'umugore bageragezanya hanyuma bamara kwemeranywa nyuma y'umwaka bakaza bakabashingira mugahe bibiri bivuga ngo ntugasambane Imana ikwiye ubwami bw'Imana bukwiye kuza mu muryango ubwami bw'Imana bukwiye kuza muri ekonomi dukwiye kuzagira abacuruzi babahegwe ariko bubashe izina ry'Imana Imana yifuza ko tugira abajenero bazaba bavuga mu ndimi muri politike izina ry'Imana rikubahwa ubwami bw'Imana bukaza Imana yifuza ko ku musozi w'uburezi aho abantu bigishwa indangagaciro zo kubaha Imana bakagira ubwenge ariko Imana igakomeza kubiyambira Imana yifuza ko abantu bari mu mikino n'imyidagaduro n'ubuhanzi n'ibindi naho izina ry'Imana ryubahwe reka mbabwire ikintu kibabaje abantu baririmba sekira mu Rwanda 60% bose bavuye muri korale niki bahunze muri korale kigatuma bajya mu isi hanyuma izo barimo gusohora nimuzizi se aya mwebwe hano mugira ikinyabufura cishi ntabwo ndi buzivuge ariko ndabizi ko muzizi murazizi indirimbo nyinshi ziririmbwa inyinshi zigisha ubusambanyi turazireba tukazirebana n'abana bacu hanyuma nitubabuza kubireba nitubabuza kureba dessin anime iri satanike hari indi twabakoreye twabateguriye ibindi bakwakira bizima bituma batajya muri ibyo tubaha umwanya ungana gute data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze niba itorero ari itabaza ariko igitereko cyaryo rikaba umunyu w'isi rikaba umudugudu utabasha gutwikirwa rikaba umuco w'amahanga itorero rikwiye guhagarara mu mwanya wayo kandi bizahera kuri njye n'inkanguka nzakangura abandi n'imbyuka nzabyutsa abandi ariko nimba nsinziriye ntagamije kwamamaza ubwami bw'Imana ubwami bw'Imana buzazima mu isi nigeze gusura muri Turukiya ahantu ikintu cyambabaje ni kimwe itorero rya Efeso ryari ryubatse rifite dogitrine yubatse neza Yesu araribwira ngo nutagaruka ku rukundo rwa mbere itabaza rizava ku gitereko cyaryo kuzageza igihe uzongera kwihanira kuri ubu abasilamu
ni 99 n'ibice 9 ku ijana iyo bagufatanye bibiliya bagucu umutwe. Aha uzi itorero rya Efeso. Reka mbabwize ukuri. Nitutagaruka ku rukundo rwa mbere, nitutamenya ko duhagarariye ubwami bw'Imana mu isi, nitutabyuka ngo tubyutse abandi, ubukristo buzazima mu Rwanda, hasigara amateka ko yigeze kuba. Ibi bizabaho bitari kera. Kubera ko abantu ntabwo bamenye icyo baremewe, ntabwo bazi ko babereye ubwami bw'Imana, icyo dusengera ni ukugira ngo Imana iduhe isubize ibyifuzo byacu, kuruta kumenya ko nayo yifuza ko duhagararira ubwami bwayo. Mu myaka mike ishize, iyo wabonaga umurokore wahita wumva wishimye, ukabona umuntu wasigira inzu ukagenda, ariko ubu umuntu arakubwira ngo hagukoresha umurokore ngo nakoresha utari we. Kubera iki? Abarokore twabuze imbuto, ntabwo twamenye ko duhagarariye ubwami bw'Imana, ntabwo twamenye ko duhagarariye ubwami bw'Imana. Hanyuma icyanyuma yavuze ngo ibyo ushaka bive mu isi nk'uko biba mu ijuru. Gusenga ni uburyo Imana yashyizeho kugira ngo tuyibwire uko twiyumva cyangwa se uko tubyumva, hanyuma ikadusubiza ikurikije ubushake bwayo. Reka nsubiremo. Gusenga ni uburyo Imana yashyizeho kugira ngo tuyibwire uko twiyumva n'uko tubyumva, hanyuma ikadusubiza ikurikije ubushake bwayo. Niba hari ikintu abarokore banga ubushake bw'Imana, ngo kubera iki? Burasharira. Ubushake bw'Imana ntabwo busharira, ahubwo busharirira kamere. Mbibutse ko uburyo Imana isubiza nubwo twe dushaka gusubizwa burahabanye. Twe turashaka ko isubiza ibyo tuyishakaho. Yo irashaka kutwubakamo ubwami bwayo. Noneho reka mbyoroshe mbivuge mu magambo yoroheje. Wowe urashaka amafaranga, ariko Imana irashaka kubanza kukubakamo imbaraga zitegeka amafaranga, kugira ngo nugire amafaranga utazayaramya. Wowe urashaka icyubahiro, Imana irashaka kubanza kuguha imbaraga zo gutegeka icyubahiro, ngo Imana izakomeze kubaho yo yonyine. Niho tutavuga rumwe n'Imana, tukavuga ko ubushake bwayo busharira. Umuririmbyi yaririmbye ngo ntiyakundira ubugingo bwanjye kubura, yabucunguje igiciro iteka aramfata. Iyo igukunda ibanza kukubaka mu imbaraga kugira ngo ubwami bwayo buzamamare, uzahagarare ubwami bw'Imana neza. Ariko kubera ko ubishaka ku muvuduko uri hejuru, uhita uvuga ko ubushake bw'Imana busharira. Nabyaye abana babiri kandi narabishakaga, ariko ibintu nzubu iyo mbimenya mbere yo kubyara, ntabwo abana banjye bari kugira ikibazo. Nubwo nashakaga abana byari byiza, ariko narabakomerekeje. Ndavuga abana banjye kubera ko nababyaranye ubumenyi buke. Nari nzi ko umuntu abyara mu mubiri gusa, hanyuma agashaka minerivare akazana n'ibyo kurya, ariko sinamenya ko umuntu abyara ibice bitatu: umwuka, ubugingo n'umubiri. Ibyo namenye nabimenye nararangije kubyara, abana barakomeretse. Imana izagusubiza ibyo usaba, ariko ubumenyi ufite kuri yo sinzi niba buzatuma Imana ikomeza kuba iya mbere mu buzima bwawe. Ukwiye gusenga ukabwira Imana ngo Mana, ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba mu ijuru. Muzi abantu bazi ubwenge ukuntu babigenza. Ubanza kujya gusinyisha mu ijuru, hanyuma ibyo bagusinyiye mu ijuru ubushake bw'Imana bukaza mu isi. Iyo dusenga nisho dukora, tubwira Imana ngo ibyo Bibiliya yavuga ngo kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ahubwo umwuka warera dusengera akatunihira iminiho. Iyo usenze mu buryo bwiza, umwuka wera afata ka kavuyo k'amasengesho wasenze akabivangura, bimwe yavanguye akongeraho imibavu, akabizamukana kwa Data wa twese, bigahumurira Imana neza, hanyuma ubushake bw'Imana bukaza mwiza.
igihe cyose utaramenya gusenga gutyo uzahorana amakimbirane n'Imana. Iby'Imana ishaka. Hari indirimbo y'ikirundi ivuga ngo iby'Imana igomba nibyo byiza, ngo nanjye nzobikunda kuko ari izi byiza. Akenshi ibyo twita ubushake bwacu cyangwa se ibyo twifuza ku Mana nibigarukira ku kunezeza irari rya kamere. Ariko ibivuye mu bushake bw'Imana nibizanezeza wewe, ariko nanone ntibitere ikibazo cyo gutandukana n'Imana. Reka ntange urugero. Manu yari ikoze ku buryo umusaza yijya w'imyaka 70 ntagware bwashi n'umwana muto w'ukwezi w'umwaka akayijya kamera neza, ariko buri munsi binubira Manu. Nta kibazo cy'imirire mibi cyigeze kiba mu butayu. Ikindi mundebere abantu bageze kuri 2,000,000 n'igice, Imana ibaha ibitoki bidahasa. Ibyo bishingwe ko muza amafaranga y'ibishingwe ikigaruko nameze, ibyo bishingwe bari kubibikaye. Hanyuma se amakamyo yo kubyikorera bari kuyakuraye ko bari mu butayu. Imana mu bumana bwayo yabateguriye umutsima mwiza witwa Manu, ariko buri munsi bivovotera ubushake bw'Imana. Reka nkubaze, Imana itaguhaye imyenda myinshi kuko ukiri mu ishure, ikaguha igasiga ubwiza iyo ufite ikibazo kiri he? Nakoze ubukwe kwa gatandatu muri 2004, 17 z'ukwa karindwi, 18 hazindukira umuhanuzi mu rugo, araza aratubwira ngo ngo Imana intumye muri uru rugo kare mu gitondo, atubwira ngo mugiye kwiga ishure kandi rizatinda neze nk'uko umurenza urugo. Nonga nimiroho yose narushe mu busore, Imana igiye kunsubiza mu ishuri rizatinda. Arambwira ngo nukuri mbonye mubyara abana babiri barinda bajya kwiga mwese nta kazi mugira. Ndamureba ndababara cyane, ariko ntibyari bikuye ko ari by'Imana ishaka. Twamaze imyaka 7 dukodesheje inzu tujya, nta muntu yatubwiye ngo azatwishurira inzu, nta muntu yatubwiye ngo azaduha ibyo kurya n'imyambaro n'ibindi, bya bindi byose muzi abantu bakenera. Hanyuma muri iyo myaka 7 nibwo bambwiye ko nambara neza cyane. Muri iyo myaka 7 nabara inshuro twari inyama, ntabwo nzibuka ariko ni nkeye. Ariko nagiye kwa muganga, muganga arambwira ngo gabanye inyama zitukura, ngo wariye nyinshi zizagutera ikibazo. Ibishimbo byacu n'ibirayi twarabisengera Imana igashyiramo inyama tutabonye. Nta mituweli yo kwivuza twari dufite, nta bushobozi twari dufite bwo kwigurira mituweli, nta mwana wacu yigeze agwara ngo ajye mu bitaro muri iyo myaka yose. Kandi umunsi twabonye mituweli yo kwivuza, twese twagiye kwa muganga. Benedo, ubutayu ni ngombwa. Imana ibigira ngo ikubake mu imbaraga kugira ngo utazaramya iby'Imana iguhaye, ahubwo uzaramya Imana ibitanga. Ahantu Imana irimo kugucisha nubwo utabyumva, ukwiye kwigirira icyizere kwayi kujyana ari heza. Ni ukuri nta mugambi ifite wo kukwica, umugambi wayo urakomeye ku buzima bwawe. Ukwiye kwemera ubushake bw'Imana nubwo kamere yawe utabishaka. Imbaraga z'ubumana nta bundi buryo yazikubakamo itagucishije rimwe na rimwe aho utumva. Imigambi gufiteho ni myiza, ibyo yibwira kukugirira ni byiza. Ntaco yapfaga n'Abisirayeli kuva muri Egiputa ukazamuka muri iriya nzira ica kuri Sinayi ugahita uzamuka igaza, ni iminsi 11 ku muntu w'umugabo azi kugenda mu butayu. Ariko yahisemo kubanyuza mu nzira y'ibizigu bazanyuramwo imyaka 40 itabanga. Kubera iki? Bahagurukanye n'ikivunge cy'abanyamahanga, kandi abo bantu ntabwo bagomba kwinjira ku butaka bwera.
nta kundi Imana yagomba kubigenza. Ahantu bamaze imyaka 430 bari bararongoranye n'Abanyegiputa, bari bafite Abanyegiputa babikundira, nubwo buryo gusa bwari buhari ko kubatandukanya n'ikivunge cy'abanyamahanga. Mwibuke ko iyo umuntu akizwa ntabwo ararabaye umutagatifu, ahagurukana n'ingeso za kamere akavuka agatsindishirizwa, ariko ahagurukana n'ikivunge cy'ingeso bitewe n'uko yatinze mu isi. Nta bundi bujya Imana yakoresha ngo igutandukanye na kamere n'ingeso mbi itagucisha ameze hacyo. Icya kabiri yagira ngo uhindure imyumvire y'Abisirayeli, y'Abanyegiputa yinjiye mu Bisirayeli. Niba hari ikintu kimwe kigora abanyetorero, ni uguhinduka mu myumvire. Imana uyisenga bikurikije uko uyizi. Hari abantu bicaye aha bazi Imana nk'interahamwe, ndabizi neza. Hari abandi adashobora gusenga ngo data wa twese kuko yagize papa mubi, abazi ko Imana ari igikoko nka se. Hari abandi bantu bazi ko Imana nyine ubushake bwayo busharira atari Imana y'urukundo, kuko umutima wabo ntiwiteguye kwakira urukundo no kurutanga. Ntabwo bazi Imana y'urukundo, ntazigera avuga Imana y'urukundo. Azumva ibyo mvuze uzabyumva abantu barimo gusenga. Umuntu arasenga akavuga ati Imana uransubiza, n'utansubiza urabutari Imana. Yego ko kugeza igihe uvogera icyubahiro cyayo kubera imyumvire yawe. Hari abandi bantu bazi Imana itanga imigati igira neza gusa, batazi ko ishobora no gucisha abantu ahantu hagoye kandi itabanga. Imana uzayisenga bitewe n'uko umaze guhinduka mu myumvire. Ibyo nabyo bagomba kubyigira mu butayu, ko bakwiye guhindura imyumvire n'imitekerereze. Abaroma 12:2 haravuga ngo ntimwishushanye n'iby'iki gihe, yamara muhinduke rwose. Kera twamaraga nk'iminsi 3 mu cumba cyangwa 7, ariko ubu ntiwapfa kuyibona. Iyo uvuye Remera ujya mu mujyi ni iminota 20 yenda mu modoka. Utangira isengesha i Remera ntabwo wagera mu mujyi wafashijwe. Utegereje ko uzabona iminsi 3 mu cumba, ikiguzi cy'ubuzima ntikibyemera yenda. Ukwiye kubaho ubuzima buramye Imana. Nagiraga mama w'umunyamasengesho yakijwe nko muri 89, hanyuma iyo yabaga arimo guhinga yabwira Imana ngo Mana uko ntandukanye ugwiri n'ubutaka aba ari kukura ibyaha mu mutima wanyu nyuzuza umwuka wera. Iyo yabaga arimo gucumba yabwira Imana ngo uko mvanga ifu n'amazi aba ari guhindura umutima wanjye weze unyuzuza umwuka wera. Umunsi umwe yaracumbye ntiyaburangije, yuzuye umwuka wera avuga mu ndimi akungara gatobora. Dukwiye gukoresha amahirwe yose tubonye tugasabana n'Imana, tugahinduka mu myumvire no mu mitekerereze. Yagomba kubatandukanya n'ikivunge cy'abanyamahanga, kandi bagomba no guhindura imitekerereze. Uziko bavuze ngo icyaduha tukongera kurya inyama na tungurusumu, ibyo twabona n'amadegede twabona muri Egiputa, kandi babijya bakubiswa bakifuza ibintu bajya ari uko bakubiswa. Reka mbabwize ukuri, ikintu dukwiye kumenya, kuva muri Egiputa ukambuka n'inyanja ukabatizwa ukabatizwa amazi menshi ni byiza, ariko imyumvire y'Abanyegiputa ishobora kugusanga mu butayu akaba ari izakwica. Aha turi ni hakujya inyanja, turi mu rusengero, ariko isi ishobora kudusanga mu rusengero ikatwicira mu rusengero. Kugenda mu nyanja uri mu bwato biranezeza, ni umunyenga, ariko iyi nyanja ije mu bwato burarohama. Iyo umuntu agenda mu isi akijijwe ni byiza, ariko isi ije mu murokora arapfa. Dukwiye kubaho ubuzima bukora ubushake bw'Imana. Ubushake bw'Imana nubwo tutabwumva, aho Imana iducisha ni heza. Imana yagira ngo ibanze idutegurire kwinjira muri Kanani, nubwo yatunyujijaho tutumva.
nagira ngo soze mbabwira ngo Kanani irahari, Kanani irahari yo mu isi kandi irahari mu bwami bw'Imana. Ni ukuri Imana izatugirira neza tukiri inaha kandi n'ubwami bw'Imana tuzabubona. Ntacyo dupfa n'Imana, ahubwo icyo yifuza ni ukugira ngo ubwami bwayo buze. Amen. Hari abantu Yesu yaryoheye, babayeho bumva baryohewe na Yesu, batapfa na Yesu kuko babuze bimwe mu byo bifuza cyangwa se ibyo basengera batarasubizwa, bitaba impamvu y'uko bava kuri Yesu, kuko bazi ko ubushake bw'Imana ari bwiza kandi ubwami bw'Imana bakwiye kubuhagararaho bari hose. Amen. Nashoje dusenge. Nagira ngo dusenge. Hanyuma nubwo ntabisabiye uburenganzira umushumba, ariko nifuza kubasaba. Umuntu yicaye muri riteraniro uvuga ati ngewe kuri uyu mugoroba nibwije ukuri, ndashaka kuvuka nkaba umwana w'Imana, ndemeranywa n'umutima wanjye ko ntaravuka, ndashaka gusengera uwo muntu, nako ndashaka ko dusengana n'umuntu abizi neza ko adakijijwe ashaka kuvuka kugira ngo agire agise. Iki kirere cyose mureba kirimo rezo ya MTN, harimo Airtel, harimo n'ibindi, ariko kugira ngo ubone ibyo MTN itanga ubanza kugura simukadi. Ntabwo wabona ibyo MTN itanga nta simukadi ugira. Niba ushaka kugira agise ku by'Imana itanga, banza wakire Yesu. Sinshaka kuvuga idini, oya, ndashaka ngo ube umwana w'Imana. Wemeranywe n'umutima wawe kuri umwana w'Imana. Abo bantu nifuza gusengana nabo. Niba uhari nushaka kuba umwe, ndashaka gusengana nawe. Undi muntu nshaka gusengana nawe ni umuntu uvuga ati ngewe nibwije ukuri, nari umwana mu rugo, ariko nahuye n'ibishuko, nahuye na mosha ya Satani, subira inyuma, numva naratakaje kuba umwana, numva ntakiri umwana mu rugo kwa Data, ndashaka kwiyunga n'Imana kuri uyu mugoroba, nongere kwemegwa nk'umwana mu rugo kwa Data. Materi ntambwe uze hano, abo bantu mvuze bose baze bahagarare hano. Umuntu ushaka kwakira Yesu ari bwo bwa mbere cyangwa azi ko yasubiye inyuma, uwo muntu numva ashaka kumusengera. Twunamisha amaso dusenge. Kunamisha amaso turebe mu mutima, hanyuma ndashaka gusengera umuntu ushaka kuba umwana mu rugo kwa Data, abizi neza ko atari umwana, akavuga ati mu by'ukuri nibwije ukuri sinkijijwe, ndashaka kwakira Yesu. Abantu baze bahagarare hano, nimwe natumweho. Ibyo navuze byose byari bigamije iki kintu: nimusenga mujye muvuga ngo Data wa twese, ibyakwambuye kuba umwana sinabisubiramo, unabizi, ariko urabizi neza ko Yesu atari umwami w'ubuzima bwawe. Aba bahagurutse si abanyabyaha kuruta abandi, ni intwari kuba bahagurutse gutanga ubuhamya, bakavuga ngo twemeye kuba abana, tukugiye kwiyunga n'Imana. Yesu yaravuze ngo bizatera isoni kumpamiriza imbere y'abantu, nanjye bizazintera kumuhamiriza imbere ya Data n'abamarayika. Satani nakubwiye ngo ntuhaguruke, biri ngombwa. Iri jwi wumvishe ni iry'ingenzi ku buzima bwawe. Uramutse uhari wahaguruka tugasengana. Nagira ngo nsengane namwe muje hano imbere, niba hari undi nawe yaza. Aba bantu mu ijuru batumye bavuza impundu, ni umunezero mu ijuru kuba hari abantu bahisemo guha ubuzima bwabo Yesu. Muzamure ikiganza cy'iburyo muvuge ngo mwami Yesu, tukwakiriye nk'umukiza, tubabarira ibyaha twakoze, dukure mu gitabo cy'urubanza, twandike mu gitabo cy'ubugingo. Urakoze kutubabariye, urakoze kutwakiriye, uduhe imbaraga z'umwuka wera,
tubashe gukora ibyo twiyemeje mu izina rya Yesu. Amen. Reka mbasengere. Data mu izina rya Yesu, abantu urubyaro rwa Aburahamu, Satani amaze igihe kinini twese. Izina ryawe ni ryubahwe, ubwami bwawe nibuze muri rusengero. Turagushimiye, turagushimiye kwemeye kuba se w'impfubyi, ukaba umugabo uhagarikira abapfakazi, ukabesha mu maze batagira shinge na rugero. Uri data w'abakire n'abakene, uri data w'abize n'abatarize, uri data w'abazungu n'abirabura, uri data wa twese, uri data wa twese, uri data wa twese. Ndagushimiye ko mu mutima wawe nange nabonye mu mwanya. Turagushimiye ku itorero ryabonye umwanya mu rubavu rwa Yesu. Amaraso y'umwana w'intama akaduha uburenganzira bwo kwitwa abana b'Imana. Turagushimiye ko turi abana mu rugo, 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 turagushimiye ko watwemeye utaduciye ikintu na kimwe. Twebwe twari kurekera, twegejwe hafi n'amaraso ya Kristo Yesu. Twari kure y'amasezerano, tutandukanijwe n'Abisirayeli, tudafite Imana rurema, tudafite ibyiringiro by'ejo hazaza. Turagushimiye ubwo buntu, turagushimiye ubwo buntu bwatugize abo turi bo. Turagushimiye ko wemeye kuba data wa twese, turagushimiye ko wemeye kuba data wa twese, turagushimiye ko wemeye kuba data wa twese, turagushimiye ko twemeye uko turi, turagushimiye, turagushimiye ko dufite umugabane mu bwami bw'Imana, turagushimiye kuri data, turagushimiye kuri data, turagushimiye kuri data. Turagushimiye ko watwemeye utitaye ku ntege nke zacu, turagushimiye ko watwemeye nubwo tukugora, turagushimiye ko twakira uko turi, turagushimiye kutatwinuba. Wemeye kutubyara, wemeye kutubyara, wemeye kutubyara. Turagushimiye ibise by'i Getsemani, turagushimiye imbaraga, imbaraga, imbaraga wakoresheje i Gorogota kugira ngo ubone itorero. Turagushimiye kutabivuyemo, turagushimiye, turagushimiye abo turibo, agaciro dufite, ubuzima tubukesha urupfu rwo ku musaraba. Dushoboze kubaho ubuzima bukubaha, dushoboze kubaho ubuzima bukubaha, dushoboze kubaho ubuzima bukubaha,
dushoboze kubaho ubuzima bukubaha, ubiduheye impano kuri aya manywa, kuri uyu mugoroba turabigusabye, bihinduka ubuzima, bihinduka ubuzima, bihinduka ubuzima, bihinduka ubuzima, kukubaha bihinduka ubuzima. Bihinduka ubuzima bw'abagabo, bihinduka ubuzima bw'abagore, bihinduka ubuzima bw'abasore n'abakobwa, kukubaha biba intego, kukubaha bihinduka ubuzima, kukubaha niryo shingiro ry'imbaraga, kukubaha nibyo bizaturemera ejo hazaza, kukubaha niwo mutekano wacu, kukubaha niko gaciro kacu, kukubaha, kukubaha, dushoboze kukubaha mwana. Ubwami bwawe nibuze, ubwami bwawe nibuze, kimura ubundi bwami bw'umwijima, ubwami bwawe nibuze, bwirukana ubusinzi, ubwami bwawe nibuze, bwirukana ubusambanyi, ubwami bwawe nibuze, bwirukane intege nke, ubwami bwawe nibuze, bwirukane ikinyoma isi yubakiyeho, ubwami bwawe nibuze, buzane impinduka. Sisteme y'ubwami bw'Imana nize mu muryango, nize, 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 ubwami bwawe nibuze, ubwami bwawe nibuze, ibyo ushaka bibane natwe mu izina rya Yesu. Amen.